imana irambiye ngo zanotesha koberevoneda sirevo acire tike y'indege mu izina rya Yesu. Imana izabakorera ubukwe budasanzwe, izabambika icyubahiro, abantu bazakizwa kubera ubukwe bwanyu, abantu bazubaka ingo kubera urugo rwanyu, abantu bazagira amahirwe kubera ubukwe bwanyu, abantu bazahindurirwa amateka kubera ubukwe bwanyu, kubera ko Imana ikorera mu nzira isha. Niba hari ikintu Imana idashobora gukora ikosa, ni ukubona watangije ubukwe bugapfa. Ntishobora gukora ikosa, kuko mu bintu Imana ikunda kandi yiyesherezamo icyubahiro ni ubukwe. Pastor Germain Imana yambwiye ngo uko wabyutse uvuye kuri uriya musozi muvuye gusengera inkwano n'umugabo wawe, bugaca Imana ikaguha miliyoni, niko Imana imbwiye. Irambwiye ngo butaceye kabiri. Uyu nguyu akora ibintu jyewe ntapfa gukora, kujya kubwiriza mu muhanda no mu isoko akabwiriza. Ari ikintu cyateguwe, uzaba ari umuteguro nk'uko mu itorero bikorwa. Imana ishimwe. Uyu mubona ariko amaso yanyu ari hano cyangwa kibyifuza, uyu mwitegereza murebe, yitwa Ganza, uyu akitwa Germain, ni abakozi b'Imana. Hanyuma bamureba bafite mariage, bafite ubukwe. Muri uku kwezi kwa kare, hanyuma muri uku kwezi kuturimo, uku nguku kwa gatanu kutararangira, bafite etat civil, bafite umurenge, ubu bagiye guhita bambwira ati ukwezi ko kuzarangira kuwa gatanu, hanyuma umurenge ni kuwa kane. Haleluya. Nagiriwe amahirwe baza barambwira, pastor, mu gihugu hose uru rusengero nirwo dushimye, nirwo duhisemo kwiyakirizamo, tuba abana b'itorero, utubere umubyeyi, utubere umushumba, tugiye kubaka urugo, uduheshe umugisha nk'ababyeyi. Nabana Imana ihamagaye, reka mbitaba. Uyu nguyu akora ibintu jyewe ntapfa gukora, kujya kubwiriza mu muhanda no mu isoko akabwiriza abantu bose bagahurura. Pastor John ntakubeshya, ubu ngubu sinzi ko nabishobora, ariko arahagarara akabwiriza abantu bakaza bagakizwa, akapfukamisha bakihana bakakira Imana muri bo. Kubera iki? Imana itanga uko ishaka mu bumana bwayo. Hanyuma ubu nirinze kubaha mikoro ngo bavuge, kuko uyu mugabo muhaye mikoro nta kindi avuga. Mfite umugore mwiza, Imana ingiriye neza, kandi koko irabikoze. Haleluya. Imana imuhaye umudamu, uyu mudamu Imana imuhaye umugabo kandi mwiza akunda, yasabye Imana. Bose n'abakozi b'Imana mubashyigikire, mubarinde ikintu cyatuma baseba. Twirinde ikintu cyatuma dukorwa n'isoni. Mwe mudukurikira mwese, ndifuza ngo muhagararane n'aba bana kugira ngo ubukwe bwabo bugende neza. Ufite fanta yizane, ufite ibi, ninkubwira gutya ntabwo buba ari urwego rwo kubasabira. Oya, sinsabirize no kuruhima, ahubwo icyo mvuga ni ugufatana amaboko, bona aka kanya mwebwe n'ejo. Mwabakobwa muzabashyigikire, ni abakobwa ba Debora, muzashyigikire bagenzi ba, ni abashumba mwe Pastor Olivier, muzashyigikire aba bana. Kandi gushyigikira ni ugushyigikira itorero kugira ngo tudatukwa, tutajya no mu gisuzuguro.
ubu turi gutegura umunsi wo kubaranga kubaranga hoho yego ko mana yo mwijuru uwo munsi wo kubaranga itorero ryose rizanywa kuko tuzaba twicaye aha nidusoza dusangire no kubyumubiri kandi ari ukubaranga gusa imana izabakorera ubukwe budasanzwe izabambika icyubahiro abantu bazakizwa kubera ubukwe bwanyu abantu bazubaka ingo kubera urugo rwanyu abantu bazagira amahirwe kubera ubukwe bwanyu abantu bazahindurirwa amateka kubera ubukwe bwanyu kubera ko imana ikorera mu nzira ishaka mujye kwiyicarira imana ibahe umugisha wababonye murababonye pe ushimye imana yacu uri imana ikomeye tugwereje icyubahiro duhagaze tuguturije imbere mana ikigiye kumanukamo ni kibe arije ahubwo abari imbaraga zawe urakoze ko ugiye kubana nanjye kuva ntangiye kugeza nsoje ni mu izina rya Yesu amen imana ishimwe cyane mukomere imana yacu amashyi oh imbere imana icyubahiro ndabakunda muri abantu beza cyababwira ukuntu musa neza amen murasa neza pe Brise kino mubwire nukuri ku imana ko yampamagaye aba bantu ntago basa neza barasa neza barasa n'ubwiza bw'Imana barasa neza rwose kandi nawe urasa neza urakoze cyane Imana iguhumugisha kubw'ibi hanyuma Brise ndamukunda cyane n'umugabo nkunda ndamukunda Brise ndagukunda ujye ubimenya ejo ndi waransengeye ndwaye mugongo ndakira ako bagukomera amashyi mu izina rya Yesu ndagukunda kandi uzaba umuntu ukomeye Imana igiye kuguhindura ubuzima baguhanuriye nta kintu ndi burenzeho gusuretse kukubwira ngo Imana iragukomeje mu izina rya Yesu Brise ndagukunda cyane kandi uri n'umukire ufite n'amafaranga ako uyu munsi wihangana ngo urere n'agafanta base mumukomera amashyi apo nayinyweye fanta hanyuma rero ndashimira Imana yuko ari Imana iri mu ruhande rwacu mereza Imana yacu cyubahiro John ndagukunda Pastor John ndagukunda kuriya mumubona ngana ni nakurukundo rumurimo rungana ntabwo njya mbeshya mbwiza abantu kuri nge ndi umuhanuzi w'Imana nusohoka utumvisha iki Imana iri buvuge nakazi kawe nge uko mpagaze hano ni John umpaye umwanya nziko Imana ivugira muri njyewe nugenda utumvisha iki Imana ivuganye nawe ariko mumere Imana icyubahiro nakazi kawe ngukundira ibintu bitatu nzahora mbivuga icyambere John ugira ukuri iyo uri imbere y'abantu ubwira abantu Imana kabiri ugira umutima mwiza utanga amafaranga uzatunga amafaranga mu izina rya Yesu gatatu John akunda umugore we akamuvuga uko ari kandi akagira gute akabihagararaho Imana yo mu ijuru izakubakira urugo mu izina ya Yesu hanyuma rero ndagukunda ikintu kugaragariza ko ngukunda nuko kuva twamenyana ntago nifuje kuba nazi imbere yawe njyenyine ahubwo mfite amaboko anjye mfite bahurina barahari nagira ngo rero nsabe abantu natume uyu munsi bahaguruke baje hano ku bwanjye bahaguruke umuntu natumiye nahaguruke bariya abakobwa ninjye wabatumiye nabyo waruzi ariko ndabikubwiye n'umugabo mwiza ufite amavuta y'Imana kandi mwabibonye hanyuma turi kumwe n'umukozi w'Imana ndagukunda cyane tambuka hano pepera abantu uyu mugabo ni umuhanuzi uko ni kwiyampamagaye niba utamuzi ndamukuratiye uyu mugabo twasenganye Imana ejo bundi harya ni he muri mu karere Kakamonyi turi kumwe n'abandi bantu muri groupe y'abantu benshi ampanurira ibintu ntabwo haciye n'iminsi itatu Imana impuza nabyo mbwirira mugenzi ngo Imana iguhereze umuntu uri mu mwuka w'Imana hanyuma iguhuze n'umuntu uri mu mwuka w'Imana udahanura ibitinda nk'ibya Yesaya Yesaya ahanuriye umwana Kristo ko azaza ariko ashira imyaka igihumbi Imana iguhereze umuntu uhanura ibita bisohora mu izina rya Yesu hari undi mukozi w'Imana nawe tambuka upepera abantu igendere nawe avuga Imana cyane nari nzi yuko mu minota bari bumpereze
ndibuze kuza kuguha nk'iminota nk'itanu ariko ntago byashobotse kubera nikimana ya next time John Ishti yanjye azagutumira pepera abantu ari bari online ndetse n'abari hano mu izina rya Yesu hanyuma Bruce ongera uhaguruke sinzi iki kigabo ndagikunda sinzi uko kingana ni nakuru kundo rundi mo rungana mu mukomera amashimana yo mwije uyu mugabo akore n'Imana nkamukunda Imana izakumpera amafaranga mu izina rya Yesu hanyuma reka suhuze Jackie haguruka Jackie oh wasinziriye mana we ngiye gusoza humura Jackie uri hano umukobwa wanje nkunda cyane ni njye wamuhuje na Pastor John ikintu kigaragaza ko Pastor John ari mu Imana nuko yageze hano Jackie arambira ati kuva nagera muri Kigali nabuze itorero niri na rimwe nasengeramo ngo numve umutima wanjye unezerewe ariko ageze kwa Pastor John aravuga ngo aha vuga ngo aha nzahaguma n'ikimenyimenye mbaye umwana w'itorero mushimira imana kubera yuko hara maboko Pastor John yungutse kubera njyewe hanyuma rero nshuje bari online imana ibaho umugisha John yabivuze neza ko ndi umuhanuzi reka mbanze numve ko birimo gukora neza birimo bisuzume geza ku murongo wa 16 utegeka kwa kabiri ibice 8 umurongo wa 11 ageze ku murongo wa 16 haravuga ngo wirinde ntuzibagirwe uwiteka imana yawe dasoma 12 numara kurya ugahaga ukamara kubaka amazu meza ukayabamo 13 inka zawe n'imikumbi yawe n'ifeza zawe n'izahabu zawe nibyo ufite byose bikaba bigwiriye uzirinde umutima wawe we kwishyira hejuru ngo wibagirwe uwiteka imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa ikakuyobora inzira isa mu butayu ariko mana bunini buteye ubwoba burimo inzoka n'ubusabwe butwika na sikoropiyo n'ubutaka bwe bugwengereye butarimo amazi ikagukurira amazi mu gitare kirushaho gukomera ikakugaburira manu mu butayu iyo abasekuruza banyu batigeze kumenya 17 uzirinde we kwibwira uti imbaraga zanjye n'amaboko yanjye nibyo byampesheje ubu butunzi gukomera imana yacu amashyi kimwe mu bintu bituma Imana isubira inyuma ku buzima bw'abantu ni ugufata iby'Imana yabakoreye mu gihe cyashize bakiri mu butayu bwo muri Egiputa kwa Farawo ikabakuzayo ukuboko kwayo ikabazana mu nzira ibaganisha Kanani hagati yo gutabarwa kwa Egiputa n'i Kanani ikabacisha mu nzira imyaka 400 ikabakorera ibitangaza byinshi birimo ko ijambo rivuze ahangaha ngo yabavushirije amazi mu rutare ikabambutsa inyanja itukura babirebesha amaso yabo ariko bamara kurya bagahaga bakibagirwa iyo mana yabakoreye ibyo ijambo imana impaye umwa irambwiye ngo mu bintu bituma imana itinda nuko mwibagiwe mukeneye ubuhanuzi nibwo tugendana nabwo turi abahanuzi b'Imana ariko iyo tubihanuye bigasohora musigara murarikiye ibyo mukeneye mukibagirwa iby'Imana yasohoje topa sekere vanedra zome pastor Germain haguruka nkuhanuri ngwino hano kwanze ngwino bahoze bavuga ubukwe nkabona ntago bikurura neza Imana irambwiye ngo ubukwe bwawe bukozwe n'amafaranga. Uzareba amafaranga uvuga uti ibi ni ibiki bibaye. Ikimenyesha Imana impaye Germain. Ejo bundi wagiye ku musozi wa hano uyu musozi bayitanga iki? Hehe, bwera mvura, mwisuka, Imana imbwiye rwera mvura. Ugiye gusenga Imana uri kumwe n'umugabo wawe. Wari ugiye gusenga Imana uri kumwe n'umugabo nta nkwani hari. Muvuye yo bukeye bwa Imana baha miliyoni ntabwo ariko byagenze. Ko byagenze. Narangiza mukavuga ngo rabona ngo baje ngo batebeje ngo ibikini biki Imana yacira vuga kandi rakora.
Mani shimwe. Niba hari ikintu Imana idashobora gukora ikosa ni ukubona watangiza ubukwe bugapfa. Ntishobora gukora ikosa kuko mu bintu Imana ikunda kandi yiyesherezamo icyubahiro ni ubukwe. Pastor Germaine Imana yambwiye ngo uko wabyutse uvuye kuri uriya musozi muvuye gusengera inkwano n'umugabo wawe bugaca Imana ikaguha miliyoni niko Imana imbwiye. Irambwiye ngo butaseye kabiri bitarengeje uku kwezi kwa gatanu Imana ibaha ya miliyoni 5 zo kwishura sare kabiri. Imana irambwiye ngo waruhangayikiye sare ndetse hari niyo wari warabukinze ariko ntabwo urayishura. Imana ivuganye nanjye irambwiye ngo ntabwo ari iri uzakorera mu bukwe kandi wari uri mushaka sare y'ivanse y'umbi 300 biti niyo bari baduciye. Nagize ngo ni ayo mu mafanta cyangwa mu byo kurya. Mani irambwiye ngo uko ubireba ntabwo ariko bizagenda. Irambwiye ngo izahagurutsa ingabo nini n'intoya iziheshereza icyubahiro ku buzima bwawe kuko wizedo benafo. Ijambo ryarambwiye mu Baroma bice 6 umurongo wa 2 harambwira ngo icyo abayuda barusha abandi ngo nuko ari ibibitsanyo by'ibyavuzwe n'Imana. Wowe uri inkanga riteretsemo iby'Imana izakorera abantu. Wowe uri ikibitsanyo cy'ibyavuzwe n'Imana. Niyo mpamvu icyo uzatangiza cyose Imana izakikora. Kabiri Imana irambwiye ngo zanotesha koberevone da sirevo acira itike y'indege mu izina rya Yesu. Wowe urajya musoza ugasengera miliyoni Imana yayiguhereza ukanga kwizera ko ijana izazigwa. None si bindabizi bya miliyoni wari warabimbwiye. Arangiza ngo ntago turi abahanuzi. Ndashimira Imana ko ikinteretse mu buhanuzi bwayo. Ntabwo yahuza neta shakara. Ngwino boss, ngwino mu cyubahiro cyawe, ngwino Imana ivuge. Ngwino Imana ivuge mugabo mwiza, ngwino. Nahoze numva kwita mugabo mwiza. Ya Imana yambwiye ngo ibakoreye ibintu bikomeye ku buzima bwanyu. Kabiri uyu muzungu Imana izanye razoteshekere monedrai uturutse kuri connection y'umuntu ugiye kuzakwirukankira mu kintu ubukwe bwawe burabura amezi abiri nabwo ntabwo yuzuye. Urimo urabirebesha amaso kuri telefone yawe ushobora kuba nta n'ibihumbi 500 ufite ariko Imana irambwiye ngo amafaranga yose utekereza hazafa siko Imana izabigenza. Nta n'igiceri cy'ijana kizakora mu ubukwe bwawe bugiye gukorwa n'abantu kandi abadiaspora babijemo, abanyamahanga babijemo, abanyarwanda babijemo, abanyakenya babijemo, abagande babijemo, abanyacyangugu babijemo, abashi babijemo. Mwakire urufunguzo rw'ubukwe bwanyu mu izina rya Yesu. Ugende mujye kwicara. N'Imana ivuga uko igice cya mbere 32 haravuga ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Iba yarakubwiye umwana uzamuheka, niba yarakubwiye ubucuruzi uzabushya bozenepa uzacuruza, niba yarakubwiye inzu uzayubaka, niba yarakubwiye amafaranga izayaguha. Niba ejo bundi ntabwo Imana igukoreye ubukwe nigeze mbuzamo ubuse mbibwiye haguruka yampaye inka yanjye hari ukwezi kwari kwashira. Harya uri mu bantu baguze intebe? Uri mu bantu baguze intebe? Uzagure intebe ibu bintu ngiye kukubwira. Sibyo? Uzabikore. Uzabibona ko bizakora. Genda ugure intebe ebyiri. Iyawe ni y'umugore. Sibyo? Hanyuma uko muzazica uko intebe si bazicaraho uko Imana yica uko abantu b'Imana bazicara kuri izo ntebe niko Imana yicaje ibyari bihagurutse ku buzima bwawe. Niko Imana yicaje ibyari bihagurutse ku buzima bwawe. Niko Imana yicaje amagambo yakuvuzweho, niko Imana yicaje ubukene, niko Imana yicaje inyatsi, niko Imana yicaje abarozi, niko Imana yicaje abapfumu, niko Imana yicaje umwaku, niko Imana topa sekerebonedra. Ni igihe cyo kugira ngo Imana yibicaze nirangize iguhagurutse mu izina rya Yesu.
genda ubikore nk'umuntu w'ikintu uzareba ikimana ikora icare mukomera imana ariko uranyihutisha waretse tugakorera imana pastor mbabarira ndagusabye harabura iminota 5 ndagukunda mbabarira oh mukomera imana mashya oh mama mama hayigenda rigenda kwicara ijambo iratubwiye ngo ni mumara kurya mugahaga ntimuzibagirwe ntimuzibagirwe niyo nakwibagirwa ntabwo nakwibagirwa umuntu nigeze gutahira ibirori harangije nyicaje imbere kubera ko nari isonze ndarya kugira ngo mpage harangije arabyitegereza dusohotse abwira abantu ngo namushwaje ngo iyo abimenye ari kunyicaje inyuma hari ibintu Imana igiye gukora hari ibintu Imana igiye gukora ese ubu murabona ngana nk'umuntu warya ubu murabona meze nk'umuntu urya ukunga n'ubukoko ntarya ibiryo bingana iki uretse amagambo y'abantu n'inzangano z'aba uretse ama ejo mundi hari ubuhanuzi baherutse kuza buravuga ngo abantu baramvuze ngo bagezeho bararengera ijambo ryitwa kurengera ni ijambo nahise numva narikurura ku buzima bwanjye Yesu ashimwe cyane haleluya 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 Imana igira ibintu yicaza Imana igira ibintu ihagurutsa Imana igira ibintu ivanaho Imana igira ibintu ivanaho Imana igira ibintu iburizamo Imana igira ibintu yubaka Imana irambyengera kwimuye ahantu wabaga ntabwo hagukwira Imana iguhaya gukwire mu izina rya Yesu Munzu wabagamo hari igipanga igira ni igice kimwe ah genda wicare gusenga kwanje muhaguruke kukugereho manurama horo yanje ndagukeneye ndagukeneye umanywana nijoro mu bihe byose turagushimye ko uri Imana igira neza kandi uri Imana ivuga uri Imana itivuguruza komeza ukore kandi ugire ibintu hindura ubuzima bw'abantu databuje batangire babone gukora kwawe mu izina rya Data twese n'iry'Umwana w'Umwuka Wera amen.